zo nyamukuru ikintu navuga ko kibabaje n'ukuntu ababyeyi b'uyu mwana witabye Imana bakoze uko bashoboye bagakura mu bushobozi bwabo bakabona basali cyangwa amafaranga y'ishuri arihira uyu mwana bakamwohereza ku ishuri wenda bakaba bari bagiyigayiga ngo barebe ko babona n'ayandi azafasha uyu mwana mu gihembwe gikurikiyeho. Bakaba bakiriye inkuru ivuga ko uyu mwana wabo yitabye Imana. So ikintu nakomozaho yesi no lese no kano kabushoni yino bayita lagalazia afurika minemu ni wanyangezi kaizari. Navuga inkuru iri kugenda iterendinga cyangwa inkuru iri kugenda icicikana ku mbuga nkoranyambaga muri rusange n'iyingi kubagezaho kano kanya. So navuga n'imwe mu nkuru z'agahinda n'imwe mu nkuru zibabaje. Inkuru ivuga ku rupfu rw'umuntu runaka. Navuga ko ari inkuru iba iremereye ku kigero cyo hejuru kandi cyane. So inkuru tugiye gukomozaho kuri iyi nshuro navuga ko n'umwana witabye Imana nubwo yitabye Imana mu gicuku cyo kuri izi tariki. Navuga ko amakuru nyamukuru uyo yatangiye kumenyekana mu buzajya, niho nk'itangazamakuru twatangiye kugenda kwa tumenya ikijyambere byagenze ute, yapfuye ute, abarukutse gute, byagenze gute, kandi hari nibyo umuyobozi w'akarere ka Gakenke muri rusange yagiye atangaza. Nibyo tugiye kuganira so mu kigo cy'amashuri TSS Rushashi hadutse inkongi, hadutse cyangwa habaye inkongi y'umuriro yibasiye icumbi ry'abahungu balalamo. Inkongi y'umuriro yibasiye icumbi ry'abahungu imwe bizwi nka dortoire. Umwe yitaba Imana undi arakomereka. Navuga ko ni inkuru y'agahinda kuko n'uyakomeretse sikeja irerekana ko atitaweho mu buryo buri proper cyangwa mu buryo bwiza, nawe yaza gushiramo umwuka kuko uyu nguyu utari wapfa. Navuga ko bamubyiniye hejuru cyangwa bagiye bamukandagira, reka nkureshye ko bagiye bamukandagira niyo mvugo nziza, bagiye bamukandagira ubwo abandi bari bari kugenda bahunga inkongi y'umuriro yaguye hasi abandi bakagenda bamunyura hejuru. So navuga ko hari ibintu byinshi umuyobozi w'akarere ka Gakenke we yatangaje. N'inkongi yatangiye ku isaha y'isaa 9 za mu gitondo, ubwo ni kuri uyu munsi kwa gatatu tariki 20 Mutarama 2024. Umuyobozi w'akarere ka Gakenke Mukanda Yisenga Vestina yatangarije Kigali Today n'ibindi bitangazamakuru muri rusange ko iyo nkongi yaba yatewe n'insinga z'amashanyarazi bimwe bizwi nka sirikwi, akaba ariyo mpamvu hahise haba ino nkongi y'umuriro. Avuga ko umunyeshuri uwo muriro wagezeho mbere yahise yitaba Imana. Inkongi y'umuriro igikubita umunyeshuri wa mbere y'ino nkongi y'umuriro yatatse yahise yitaba Imana, undi avunika umugongo ubwo bahungaga. Yabivuze muri aya magambo yagize ati byabaye saa 9 z'ijoro ni mu icumbi abahungu bararamo, urebye ni amashanyarazi yabiteye. Uwo byamanukiyeho bwa mbere yahise yitaba Imana, undi wagwanye no gutoroka yaguye hasi abandi bagenda bamunyura hejuru akuramo imvune ikomeye cyane bahita bamujyana kwa muganga igitaraganya. Yes, uyu we wavunitse yagwaye umugongo nyuma yo kwitura hasi bamusohokeraho babyinagura. Ubona ko nyine mu mafoto byari ibintu bibabaje kandi
cyane. Menya mukanda yisenga yihanganishije ababyeyi b'uwo mwana witabye Imana, kuko bari barakoze uko bashoboye baramurihira bakora buri kimwe umwana ajya kwita tabira kwiga. Ariko ni inkuru ibabaje, ni inkuru iremeye cyane itapfa kwikorerwa n'umuntu wese. Amugiye wohereje umwana ku ishuri bikugoye, nyuma ukaza kwakira inkuru ivuga ngo wa mwana wohereje yitabye Imana. Gusa kuko nta muntu wabigizemo uruhare, ari nka natural disaster cyangwa ibiza nk'ibindi, aba babyeyi biragorana kubyumva, ariko baraza kubyumva. So navuga ko mukanda yisenga menya wa karere ka Gakenke kandi nanone yihanganishije n'abandi bana biganaga n'uyu mwana n'ikigo muri rusange. Ati turi kumwe n'abana ndabihanganishe, nkihanganisha n'umuryango wabuze umwana. Urumva umubyeyi wohereje umwana yari muri revo ya gatatu, ni umwana ukomoka ikayonza, kumva ko yabuze ubuzima ntabwo bimworohera uyu mubyeyi kumva ko umwana we yabuze ubuzima. Yakomeje ati ubwo rero ni ukwihanganisha ababyeyi n'abana, harimo wari uturanye n'uwo witabye Imana wahise ahungabana. Ntabwo byoroshye please guys reason, umwana umwe wari uturanye n'uyu wapfuye wese arwara ihungabana. Nubwo tutavuga ko ari ikintu cya danje, ariko kurwara ihungabana nayo byumvikane ko ari ukwitabwaho properly. Tumaze kumugeza kwa muganga, nibyo meya akomeje avuga. Ndihanganisha abanyeshuri babuze mugenzi wabo, n'ibintu byari buri muri iyo cumbi byose byahiye, murumva ko bikavije. So niko bimeze, time zigona catching for new updates. Ni hano kuri Ragarazia Africa, reka mbabwire ngo ciao, bye.